Nitwa Nzabana Olive. Iwacu ni mu karere ka Karongi, intara y'Iburengerazuba. Nsengera muri ADEPR mu karere ka Karongi. Nsengera kuri paruwase Nganzo n'umudugudu n'Inganzo. Nkoresha telefone 07 8 23 23 41. Reka tuganire ijambo ry'Imana. Turagushimye Mana ya Yakobo, Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka. Turagushimye kuko wasizeho ijambo ryawe ngo tujye tuganiramo nawe. Ibyanditswe byera bigira umumaro wo kwigisha abantu. Natwe niyo mpamvu tugushimye kuko byahumetswe nawe. Tugiye kumva impumeko yawe. Turasengera kugira ngo umwuka wera umusobanuzi adusobanurire ijambo nk'uko ushaka. Kandi Imana Data wa twese ihagararira ijambo ryayo. Turashimira Imana yumva gusenga mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Amin. Dusome ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka. Ibice 12. Dusome umurongo wa 35. Dusimbuke dusome umurongo wa 37, dukomeze tugeze ku murongo wa 40. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka. Ibice 12, turasoma umurongo wa 35, dusimbuke dusome 37, tugeze ku murongo wa 40. Muhore mukenyeye, kandi amatabaza yanyu yake. Hahirwa abagaragu shebuja azaza, agasanga bari maso. Nababwira ukuri yuko azakenyera akabicaza akabahereza. Naza mu gicuku cyangwa mu nkoko agasanga bameze batyo, bazaba bahirwa. Kandi mumenye ibi yuko nyir'inzu iyaba yamenyaga igihe umujura azazira, yabaye maso ntiyakunze ko inzu icukurwa. Namwe muhore mwiteguye, kuko umwana w'umuntu azaza mu gihe mudatekereza. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Aya magambo yavuzwe n'umwami Yesu ayabwira abigishwa be ndetse n'abandi bazamwizera. Abamwumvaga bose arababwira ati, hari ikintu nshaka kubabwira. Abantu benshi bifuza kuzajya mu ijuru, abantu benshi barifuza yuko twazabana, ariko ndagira ngo mbahishurire ibanga. Ndababwira ngo muhore mukenyeye, kandi amatabaza yanyu yake. Haleluya, amen. Avuga ijambo rikomeye, arababwira ngo hahirwa abagaragu shebuja azaza, agasanga bari maso. Ndababwira ukuri yuko azakenyera akabahereza. Aravuga ngo iyaba nyiri inzu yamenye igihe umujura azazira, yaba maso ntatume bamucukurira inzu. Ariko kuko atamenye igihe umujura ari buzire, nicyo gituma yibwa agasahurwa agasigara ubusa. Aravuga ngo none mwebwe muri abanyamahirwe niba muri maso. Haleluya, amen. Umuririmbyi wa 47 mu ndirimbo zo gushimisha Imana aravuga ngo ube maso mu Kristo, nturuhuke nonaha. Haleluya. Aravuga ngo ujye uhora uri maso, kuko umuntu utari maso ahura na kaga. Nagira ngo mbabwire, tuganire bene Data, tujye inama. Ijambo rirambwira ngo muze tujye inama, ni ku Uwiteka avuga. Hariho akaga gakomeye kazira umuntu wese utari maso. Ndagira ngo mbabwire ngo abantu bose batari maso bafite akaga. Uko waba uri kose utari maso ufite akaga. Ndagira ngo tuganire ijambo ryitwa kuba maso, niryo jambo nshaka ko tuganira kugira ngo tubisobanukirwe, turusheho kumva neza icyo umwami Yesu yashatse kuvuga. Hari igihombo gikomeye kiza ku muntu wese utari maso. Tubanze tuganire mukuri, turebe ibimenyetso biranga umuntu uri maso bitandukanye umuntu usinziriye n'uri maso. Haleluya, amen. Iyo umuntu ari maso arumva, ariko umuntu usinziriye ntabwo yumva. Ariko we muzi ko umuntu asinzira abantu bakamuhagarara iruhande bamugambanira ntabimenye, kubera yuko ari arasinziriye. Umuntu akazana uburozi akaba yabushyira mu kanwa k'uwo muntu azize gusinzira. Muri kubyumva? Muzi ko umuntu asinzira bakamusahura ibintu yaruhiye imyaka myinshi, bakabijyana agasigara ubusa, akaga ko gusinzira.
Uzi ko umuntu uri maso umuciri siri udahamagaye akamenya icyo uvuze. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana irashaka ko abayizera bose baba maso. Umwami Yesu aravuga ati murahirwa niba muri maso kugeza igihe nzazira. Arababwira ngo kandi umuntu wese utari maso nubwo yaba yarigeze kuba maso ariko akaza gusinzira azaba mu bahomba ntabwo azamubahirwa. Ikibazo gikomeye kuba warigeze kuba maso ariko ukaba warasinziriye. Umwami Yesu agiye kubambwa abwira abigishwa ati mube maso musenge kuko hariho amosha menshi. Nimudasenga muragwa mu mosha. Abantu basinziriye ntabwo bamenya icy'ingenzi bakwiye gukora, barasinzira gusa. Iyo abandi barimwo bahunga usinziriye ntamenya ibiri kuba. Turi kujyana. Iyo umuntu asinziriye ahomba ibintu byinshi, ariko iyo umuntu ari maso amenya amakuru kuko aba afite amatwi akumva. Umwami Yesu aturebera kure aravuga ati umuntu wese uzasinzira nazamenya amakuru ninaza nazamenya ko naze nihabaho kugira ngo abantu bitegure bakenyere nazamenya ibyo ari byo. Arabwira ati none mwebwe murahirwa nimuba maso. Torero mube maso. Haleluya. Baririmbyi mube maso, banyamwuka babe maso, abanyamasengesho babe maso. Turacyari gutandukanya umuntu uri maso n'umuntu usinziriye. Iyo umuntu asinziriye ararota. Iyo umuntu arota benshi avuga ibintu biterekeranye, akenshi umubajije yakangutse utisubiramo bimwe bavugaga ntiyabibasha. Abakristo batari maso bicwa no kuvugaguzwa ibintu bitagira umumaro. Bavuga ibyo batasubiramo. Uramubwira utisubiramo icyo wavuze akabiyoberwa bikamucanga kuko gusinzira kwamuteye kuvugaguzwa amera nk'urota. Avuga ibyo atazi atabasha no gusubiramo. Umuntu usinziriye ashobora gukora ikintu atatinyuka gukora ari maso. Bene data, mube maso kuko abatari maso ntago bazagerayo. Nutaba maso Satani azagusabura amasezerano wari ufite usigara uvuga ngo yaravuze kandi Satani yaragusahuye. Nutaba maso iby'agaciro kawe by'umumaro mu buryo bw'umwuka Satani azabikusahura bikumareho. Uzize gusinzira usigarire kuri ndafite nyamara ntacyo gifite, kandi kubera kusinziriye nta makuru uzabasha kumva umenye yuko wasahuwe. Niyo mpamvu Umwami Yesu dukunda, haleluya, arashaka ko tuba maso amanywa ndetse na nijoro. Nituba maso tuzumva amakuru yo mu ijuru. Nituba maso tuzamenya aho igihe kigeze. Nituba maso tuzamenya icyo dukwiye gukora. Nituba maso tuzumva ivugana natwe. Nituba maso izaduhumuriza tubimenye. Nituba maso, haleluya, haleluya, haleluya. Nituba maso izatubwira ngo bana banjye mwigire ubwoba ndahari, tumenye yuko ari yivuze kuko turi maso dufite amatwi. Imana irashaka ko tuba maso, nidusenga turi maso, turirimbe turi maso. Imana irashaka ko tuba maso. Yavuga tukamenya kwivuze, naho yakoresha amarenga tukamenya kwiri kuduhamagara itubwira. Ikintu cyose kibaye kikaza tukakimenya kuko turi maso, tukajya twumva umwuka wera tubwira ngo amakuru ageze aha, amasaha dore aho bigeze, ikigiye gukorwa ni iki, igikurikiyeho ni iki, ibihumuriza b'ivisiyoni tuzabyumva kuko turi maso. Ariko nitutaba maso tuzahomba n'ibyo twari dufite. Bene data, mureke tuba maso. Haleluya. Amen. Vera maso ubugingo bwawe. Kukwitegera tari cyo kuryama. Cyangwa se ngo widamanarire. Nigiye cyo kwegera Imana. Haleluya. Amen. Mureke twegere Imana tube maso kandi tubone amakuru y'iwacu kugira ngo dukomerere muri uru rugendo rugenda rujyayo. Iyo umuntu afite amakuru yaho ajya biramworohera gukomeza urugendo. Haleluya. Ibihumuriza byaho tujya bidutera umwete wo gukomeza kugenda, ariko ntabwo ibihumuriza byera ku bantu basinziriye mu murimo. Bene data baririmbyi, Imana ishaka ko dukanguka kandi tukabasha gushyikira iby'iwacu. Haleluya. Amina.
Yesu aravuga ati mube maso musenge mutaza kujya mu mosha. Iyi minsi hariho amosha ahagurukiye abantu b'ingeri zose. Abubatsi ngo hari amosha abategereje, abasore n'inkumi hari amosha abategereje, ababyeyi, abasaza n'abakecuru hari amosha imbere yabo. Abatari maso bose bagwa mu mosha. Mwebwe ntabwo mubibona. Mwebwe ntabwo mubibona ibyo bintu. Abantu benshi bari kwisanga mu kaga bikururiye basinziriye, hanyuma moshya arabinjirana, abinjiranye abateye intambara. Izo ntambara zibujuje amaganya n'intimba n'agahinda, kuko batari maso ntibamenye n'icyo gukora. Ariko abari maso umwami Yesu agenda abayobora mu kuri kose kandi akabigisha, bumva umwuka wera w'Imana. Haleluya, amen. Bwira mugenzi wawe ngo ndakwifuriza kuba maso amanywa n'ijoro. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Ujo mubanga maso. Ujo mubanga maso. Ajari ndumu tumbiri kumanwa na nijoro. Haleluya! Amen. Umuntu utari maso arya ibyo abonye, kuko ntaba abasha gutoranya kuko ntareba. Ikizakwereka abakristo batari maso, ntibarobanura mu kurya, barayoragura ibyica n'ibitica, ibyica ubugingo, ibyangiza, ibifite ingaruka mbi, barayoragura kuko barasinziriye. Dufite akaga ko hari abantu bari mu murimo kandi basinziriye, ariko abantu bari maso, haleluya, bazi kwinda no kwihangana, bazi kugenzura ibyo bagiye gufata mbere yo kubyinjiramo. Mbere yo kurya arabanza akagenzura agatekereza ko hari ingaruka. Kandi ndagira ngo mbabwire ngo ibi bizana umugisha. Murabizi neza ko Daniyeli na bagenzi bamaze kugera i Babuloni bagasanga ifiriti ndetse n'amanyama n'ibindi biryo byiza. Ntabwo bavuze ngo twari dushonje tubonye amafiriti ngo bashime Imana, ahubwo baravuze ngo tubanze tumenye amakuru y'ibi biryo mbere yuko twabirya. Bari maso. Haleluya! Amen. Bapfukamye ngo babaze Imana iby'ibiryo. Imana irababwiye ngo ibyo biryo biranduye byose byamurikiye ibigirwamana. Ni mu biryo muraba muhumanye, mwiteze akaga kazabagora kugasohokamo, ngo ahubwo nimwihangane murye ibishyimbo n'amazi yabyo, hanyuma yaho nzabaha ibiryo byiza. Ariko mutiyandushe. Iyo umuntu ari maso ntahubuka ngo apfe gufata ibyo abonye byagezeho ayoragura, ahubwo aritonda akagenzura agashaka n'amakuru. Torero mube maso, ikumuka w'Imana avuga. Haleluya! Amen. Abaririmbyi mube maso, nikimana ishaka. Mwami Yesu aravuga ati hahirwa abagaragu shebuja zaza agasanga bari maso. Aravuga ati niyo yaza ari mu gicuku cyangwa se akaza mu nkoko, nasanga bari maso azakenyera abahereze, kandi uwo munsi bazanezerwa. Amen. Ahirwa bari maso. Ahirwa bari maso bamenya aho igihe kigeze. Ahirwa bari maso bamenya ko ari igihe atari cyo kuryama, ahubwo ari igihe cyo gusenga, bakabibwirwa n'uko bari maso, atari uko hari abantu baje kubabwiriza, bakamenya icyo gukora. Haleluya! Amen. Ndakwifuriza kuba maso, nanjye ndabyifuriza. Umuntu wese ushaka kujya mu ijuru arasabwa kuba maso. Uru rugendo turi kujyamo Yesu yaravuze ngo nimube maso, kubera ko abatari maso bazatungurwa no kuza kwanjye. Aravuga ngo uko umujura aza ngo niko nanjye nzaza, ngo nzaza ntunguye abantu, ngo ndetse uwo munsi uzaba umeze nk'umutego. Ariko abari maso barahirwa, kuko uwo munsi bazaruhuka. Nzabahanagura amarira yose barize. Amen. Oya, nzabaruhura imiruho, nzabamara intimba, intambara nzazica zishire. Amen. Aravuga ngo abari maso bakihangana, uwo munsi bazanezerwa. Nzabatambagiza mbamurika imbere y'Imana. Ndakwifuriza kuba maso, naho waba ushonje urahishiwe, kuko hari icyo umwami Yesu yavuze kuba ari maso. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Si ikibazo ko waba uri mu ntambara, komeza kuba maso, kuko hanyuma y'ibyo hari icyo Imana izakora. Abari maso bamwiringiye aruko azabagenza.
kandi abantu bari maso bakamenya amakuru hari n'ibyo Imana igibatambutse kuko iyo wumvise ivuga irakubwira ngo ca hano wahatuka buratambutse Imana ishimwe kuko iyobora bari maso ariko abasindiriye biryamiye ntibabasha kuyumva iyo batayumvise irabarekagendana n'abari maso tube maso bene data kugira ngo tubashe gufata ibyo data yatubiciye kandi niwacu tuzagereye Hallelujah. Amen. Imani duhe kuba maso mu gihe cyanone n'igihe kizaza. Abantu batabereye maso ingo zabo ziri gusenyuka. Abantu batabereye maso ubwari bwabo bari kubuhomba bagasigara baririmba urwo mbonye. Abantu batabereye maso abana babo akaga kari kubazaho bagasigara bavuga ngo ibi ni ibiki ariko abari maso data zabatabara. Amen. Abari maso bakayitakira kumanywa na nijoro yaravuze ngo nta kizajya kubita kibamenyesheje ntabwo bazavuga ngo ibi ni ibiki ngo habaye iki ahubwo bazaba bafite amakuru bibitse ndakwifuriza kuba maso abari maso by'ukuri nta kizabatungura abari maso by'ukuri azabaramira no mu ntambara yaravuze ngo nuca mu migezi ngo nzaba ndi kumwe nawe si ikibazo ko wageranuka ukabona hari umugezi munini cyane ahubwo ishimwe nuko agiye kukwambutsa uwo mugezi haleluya aravuga ngo naho umuriro wawe ucana njyewe nzagumya kuba kumwe nawe aravuga ngo witinya nzagumya kubana nawe kukunyiringiye kandi uri maso tube maso kandi dusenge ibindi Imana izabyikorera yaravuze ngo kubwanjye nzabyikorera ntacyatuma izina ryanjye rituka hari abantu bafite akaga bagizemo uruhare barakihamagarira reba ibiri kukubaho yuko nta burangara ubifitemo ushobora kwiteza intambara kubera kurangara kwawe ariko uyu munsi hari amahirwe ko wafata umwanzuro ukinginga Imana nyirijuru ikakurengera haleluya tugiye gufata umwanya dusenga Imana ndakwinginga ngo urebe yuko utasinziriye hakagira ibikwinjirana hanyuma uyu mwanya senga Imana kugira ngo ibisohore usubirane amahoro yo mu mutima imbaraga z'Imana zikugumeho kandi uburinzi bw'Imana bukugumeho kandi gushoboze kuba maso mu izina rya Yesu ndakwifuriza kuba maso kandi ugasenga ugasengesha umwuka nkuko Paulo yavuze ati musengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga haleluya ndakwifuriza kuba maso ukajya wumva umwuka w'Imana agusura niyo waba uri mu ntambara akakubwira ngo humura ntabwo ziguhitana hari uko Imana igiye kubigenza haleluya ndakwifuriza kuba maso ukajya wumva ijwi ry'Imana ugakomera no mu gihe abandi badakomeye kuko hariho amazi wumva hari n'irindi ijwi wumva ry'Uwiteka rikubwira ngo humura ndi kumwe nawe irindi ijwi rikongera rikakubwira ngo siko bizaba kuba mutegereje nta muntu uzakorwa n'isoni alo stigo tae glore amo sita stia grostai mini glore ando sita sivoya ikavuga ngo ahubwo bava mu masezerano niba bazakorwa n'isoni ukaririmba ngo ubwo umwami Yesu ankunda nda mahoro naho ndiho no siti jobe gesti ukaririmba ngo nda mahoro naho hazi ibyago byinshi nda mahoro Yesu ni umukiza wanjye kukuri maso ijwi ry'Imana rizagusanga rigukomeza utangire kuririmba abandi barimo barira kandi kubwuko kwizera Imana izagufata kuboko igutambutse kukuri mu ijambo Imana dushoboze kuba maso kandi dushoboze kurindira kuko umuntu uri maso abasha kumva Imana ivugana nawe umuntu uri maso abasha kumva amakuru yo mu murwi wacu aho tujya umuntu uri maso abona ibimukomeza abandi badakomeye umuntu uri maso abasha kumva amakuru atuma yongera kumenya icyo agomba gukora bitewe n'igihe agezemo Imana ishimwe tujye gusenga Imana ndakwinginga ngo ube maso kandi ndanabigusabira ariko nawe fata umwanya w'inginga Imana nyirijuru uyisabe kukuyobora no kugushoboza kuba maso mu izina rya Yesu ufate ingamba ibyagusinzirije byose ubyiyambure kugira ngo uzabashe kugerayo kandi kugira ngo ubashe gukomera muri urugendo uzarurangise niwacu uzagere mbere yuko dusenga tekereza ikintu cyose cyari cyaragusinzirije ukiyambure ufate umwanzuro kuba maso kandi winginga Imana ngo ugushoboze reka dufatanye gusenga mu izina rya Yesu Kristo
turagushimiye mana nyirijuru n'isi, wowe uganiriye natwe mu ijambo ryawe ukatubwira ngo tube maso. Turasaba umwuka wera adushoboze kuba maso, turasaba umwuka wera adushoboze gukanguka. Umwuka wera w'Imana akangura abizera, akangura abaririmbyi, akangura abanyamasengesho, abari basinzirijwe n'intambara, abari basinzirijwe n'amaganya, abari basinzirijwe n'intege nke, abo bose turakwinginze Mwami ngo ubakangure, hanyuma bongere gukomera, bongere kumva amakuru yawe, bongere kumva amakuru yo mu murwa, bongere gukomera. Mwami muri iyi minsi usanga wubatse ingo, ubahe kuba maso basibere maso, usanga abantu b'ingeri zose Mwami Imana ubahe kuzibera maso, ibintu byose biriho turi maso twabasha gukomera, tukamenya icyo tugomba gukora mu gihe cyacyo kuko tuyobowe n'umwuka wera. Ndagushimira ijambo ryawe, ndagushimira umwanya wose tubanye natwe. Komeza Mwami gwereteza ijambo, mukasobanure mu mitima, mukawera gumya kwitira ijambo ryawe. Umuntu wese wumvise iri jambo akomezwe n'Uteka Imana. Ndagushimiye Mana kuko wumvise gusenga mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amin, amin, haleluya.